Nyuma ubwo yari akimara gusohoka, uyu Jackie yagize ibyo atangaza, ndetse abantu benshi bakomeje kugenda bagaragaza yuko rwose uyu mukobwa ashobora kuba yisubiyeho. Uyu Jackie murabizi yuko yari amaze iminsi ari mu rwego rushinzwe iperereza RIB, aho yari akurikiranweho icyaha cyo kuvuga cyangwa se gukoresha imbuga nkoranyambaga nabi bitewe n'amagambo mabi yagiye azivugiraho, aho yagiye agaruka ku mubano bari bafitanye n'uwahoze ari umusheri wiwe cyangwa se umu boyfriend wiwe bari bateganya ko bashobora kuzabana, sibye yuko n'ubundi babanaga mu buryo buri aho nyine nta birenze. Uyu mukobwa rero yagize gutyo akimara gutandukana n'uwo mu boyfriend wiwe, agira ibyo atangaza ubwo yatumije abanyamakuru bakorera ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kuri YouTube, bagira ibyo bavuga, agira ibyo avuga, agira ibyo atangaza mu byo bapfuye n'uwo mugabo wiwe ubu wamaze kuba umu ex. Muri uku kumara kubitangaza niho twagiye kumva umuvugizi wa RIB abigarutseho, aravuga ati: "Uyu mukobwa rwose ni gasopo." Haciye igihe gitoya tujya kumva ngo yageze mu nzego zishinzwe iperereza RIB, akaba ari gukurikiranwaho gukoresha imbuga nkoranyambaga nabi, avuga amagambo adakwiye umunyarwanda, bitewe n'uko mu Rwanda ikijyanye n'amagambo cyangwa se ibikorwa byerekeza ku mibonano mpuzabitsina ku karubanda ntabwo rwose igihugu cy'u Rwanda bicyemera. Ibyo yatangaje rero, uyu mukobwa yatangaje yuko rwose ashimira urwego rushinzwe iperereza RIB, ndetse akaba ari no kuburira abantu bakomeza kugenda bijandika muri ibyo bibazo bimeze gutyo ko impamvu babikora ikwiye kuba rwose banabihagarika, kuko ibihano byo birakaze kandi biraremereye. Wakwibaza ngo ese kubera iki bakora izi content kandi baba babizi yuko bagenzi babo babikora barangiza bagahita bajya imageragere? Ikibazo kimeze gutyo rero reka njye nkigusubize muri buno buryo. Izi content ziba zimeze gutya kuko abantu bakunda byacitse, bakunda ngo byagenze gutya, utuntu nk'utwo ngutwo, tugatuma rero abakoresha imbuga nkoranyambaga, kuko buriya nabo bahembwa ari uko barebwe, iyo nta cyarebwe nta kintu nacyo kiba kiri kuntuza kuri account yabo. Niyo mpamvu rero nabo bagerageza buryo ki bagakereya ama content aba ari bukurure abantu abo ari bo bose bari muri icyo gice cyangwa se bari kuri izo mbuga zabo, akaba ariyo mpamvu rero babigenza gutyo. Ngayo nguko rero ibya Jackie, aho yaburiye buri umwe ari we wese. Icyo nagusaba wowe utari wabasha gukora subscribe, kora subscribe, ukande no kuri iyo nzogera notification, kugira ngo tuzajye twibanira mu nkuru zigiye zitandukanye Sano Empire igenda ikugezaho umunsi ku munsi. Sano Empire ku bakunze kuyikurikirana, tubagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politike, muri showbiz, ahabonetse inkuru aho ariho hose Sano Empire igenda iyikugezaho neza 5 kuri 5. Ngayo nguko rero, reka ngusabe wowe Imana ikumpere.